Reka tubanze duhere kuri inkuru yo Kangondo. Turaza kugaruka no ku bindi n'ibindi ariko ntimujye kure mugire ngo turaba turangije ikiganiro turagaruka ku burana rya Karasire Mable. Tubara ku byo mwatubajeho kuri Damange ko niba ashobora gutaha kuko bishoboka nubwo ataburanye. Abyo turaza kubigarukaho kuko ku bwanjye nge mbona bishoboka. Ndaza kubereka impamvu bishoboka. Mbo Karasire Mable turamugarukaho ariko reka duhere Kangondo. Ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2022 nibwo ihora habona Jean Dodier uriya akunze kugaragara ari kuburana imitungo ye Kangondo avuga ati aha hantu ntago bizavamo rwose mugomba kumpa ingurane ikwiye niho yagomba gusomerwa. Makuru rero mu gihe twakoraga inkuru yatubwiraga no ku rubanza rwasubitwe rutasomwe kwa rubanza rwa avuga ko mu gihe derukana. Allo? Muraho. Muraho. Ego. Mezzo. Mezzo. Uherereye wari uri muri ibi bya Kangondo yagomba kuburana koko ku itariki kuwa mbere niho yaburanye kuwa mbere ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu 2023 kuburana rero nakurikira urubanza rwe avuga ati ngiye rero nta cyaha nakoze icyaha wagikoze arakiyemerera arakiyemerera yafashe telefone yanjye agakora ibi nibi bikagenda gutya none ni ngiye muri kubaza ibigendanye n'inyandiko mpimbano nakoze inyandiko mpimbano gute mu gihe na nyiri ubwita byiyemerera ese ni icyaha niba ndambitse kayi yanjye hano umuntu yarangiza akaza agaca mu rupapuro akandika yamara kwandika akagenda kohereza umuntu ibarwa ngo nuko iyo kayi yari yanjye kandi ari we abyemera ati ngiye naciye mu rupapuro ibyo bintu murumva mutamuhotera ati ni umutungo wanje mu nziza nta kindi ku buryo ngo byanateye ni impaka muri brigade nako muri imbere y'umucamanza ariko umucamanza ati ibyo ngibyo ntaho bihuriye asaba no niba ngo yarasabye ntabwo nari ndi mu rubanza ariko hari warukurikiye ambwira ati niba yarasabye umwanditsi ati cyo ngicyo kucyandika nta handi cyo gihuriye n'ikiburanwa ati cyo turi kukurega n'inyandiko mpimbano nicyo ngicyoro cyari higise urubanza rero avuga ko umwa waruje kuki kuburanisha urwo rubanza yari umuntu wa kane umucamanza wa kane abandi sinzi uko bagiye bagenda sinzi n'uwo warugomba kuburanisha uwo munsi ngo si waruburanishije ahari numva ubutumwa mfite angaha bampaye avuga ko nibwo ngo yarafunze byagenze bite sinzi mbo nuko nguko rero byabihora habona Jean Dodier gihagaze ku itariki 16 rubanza rwa zitegereje ko rusomwa rugendanye n'inyandiko mpimbano kuko twigeze kubikoraho ikiganiro tukabikoraho na umwari Sylvain si umwari madamu wa Theo umubavu Chantal umwari naho umwari Sylvain nuko twatumwitiranyije n'undi ariko ngira ngo ni ikibazo gikomeye twaraganiriye nawe yatubwira ati rwose ngiye nta cyamubaraho tugiye twavuganaga na umwari Chantari atubwira ati ndimo ndakaratira abana kugira ngo ndeye ko babaho yakora wumva nishimye rwose avuga ati Imana ishimwe uva bataramfunze n'aba bana nari bazagano naba mbata n'umugabo bimeze gute kandi natwe twarayivuga tuti ntabwo yakagombye gufungwa hejuru ya biriya byose yabiriya bibazo byose yari ubusa uri kurerera igihugu rega ari ibintu ukora ku neza y'abanyagihugu bana bagera muri 5-6 hari umuntu ari gukora akazi k'ubuyede ari gushakisha ukuntu yabaho n'iki urumva ko bikomeye n'ubu kandi ntekereza ko ubwo buzima bwahambavuna n'ubakiburimo akiburimo butoroshye hari igihe twigeze kuganira nawe abantu bumva imibereho ameze n'ukuntu ameze mwibi bihe mu buryo butamworoheye cyo gihe
ndumva hari abagerageje kugenda bamuhamaga bamufasha bagira gute abo rwose wabigerageje wese yarakoze ariko na n'ubu ndagira ngo mbasabe yakoze ubutwari kubona atarigeze yihakana avuga ati akavuga ati ni ngiyewe biraba bikoze nyagombye kurengana no ubutwari kiri na none two kujya turirimba umuntu ari uko hari umugabo we yari afite akiranga rwabaye tuti yagiye kangonda afata inkuru yagiye hanaha ibintu bimeze neza bacyuma bagiyenga bavugagira abaturage reka mbabwire tujye tuvugira abantu bahari bahari iyo umuntu adahari ntabahari nyine tujye dufasha abantu bahari beba nka buriya ari muri gereza abantu bagombye kujya nibura bazirikana bati abana be bameze bate hakagira bipena bataba bana cyakora niba hari sindavugana n'umudamu we kwiyosije ngo numve niba hari abana babasha kwiga Imana ishimwe ariko nzi ko imibereho n'ubundi goye kubera ko mu Rwanda umwanya n'iki n'abagabo bari kurira ibintu byarahenze ubukene butumereye nabi zarira tumaze neza neza gusa urumva rero ibintu byoroshye nabyo rero abantu bajya bazirikana icyo kintu bavuga bati intwari twaririmbaga cyangwa twaririmbaga ari kuvugira rubanda araboshye hagombye kuba ari guhahira imiryango mufatanye ufite umuryango w'abana batanu batandatu barindwi umunani hari ndumva ni benshi ntabwo bari munsi y'iyo mibare ndi kuvuga uvuga uti mfite umwe mwana umwe mu rugo cyangwa babiri cyangwa batatu mfite agafuka k'umuceri hari yareka muri ikiro mwoherereze atekera abana ubuzima bukomeze kandi ibintu bigende neza Banyarwanda banyarwandakazi bakunzi bacu bakunze b'urubuga rwacu kuri ganza Halo Ni mwizerwa narindi kukubaza kuri urubanza uko byagenze none mu isoma byarwo nibyo naye nguhamagariye nariko narindi mu kiganiro ndi mu kiganiro nuko narindi kukubaza uko isomwa ryagenze bakubwira igihe 21 z'uku kwezi yego ni kwa kabiri hari icyizere ufite se wowe se bira bari gukora ubundi wese ko hari ibibazo bya kangondo ndimo ndasita wowe hari ikindi amajwi ndi kuyafata ariko ndumva kuyakoresha nta kibazo nyine nibyo ndi kukubwira nyine mu by'ukuri gusa ikintu zani ibibazo bya kangondo kuko ibyo bashinja uwabikoze aratemera yandikiye urukiko ashyiramo ubuhamya atangaza ko atangazwa n'uko ari kubona aribyo ari gukurikiranwa ku cyaha aho yakoze yanasabiye n'imbabazi yego rero muri sisiteme nashyizemo imesaje ya RBC yanjye nipimishijeho ubwo rero urumva ko nyine ni ibibazo hari igihe nyine ikintu cyiza gifite ikindi kigendereye bira ntibyatangwa na nibyo azira nta kindi kubera ko mfite amakuru menshi ni nako bari barabuze impamvu yacyo bashaka kugendera kwa biriya by'inyandiko mpimbano ku nyandiko mpimbano niba uwayikoze ayiyemerera wakoze icyaha akaba acyemera erega bisa n'uko waba ufite ikayi wayirambika hasi umuntu agacamo urupapuro akandika ibintu bakavuga ngo ikayi yari iyawe kandi ari ugaragara wanditse ibyo bintu ubundi biriya byo birumvikana ko birimo akarengane Mukangondo mperuka hari urubanza ndumva negeze kubona kopi nubwo ntarayisoma hari igihe nteganya kugira ngo nzayifate yose nyisome urubanza uko rwagenze nawe ruriya rubanza rurimo rw'abantu benshi njyewe ndimo rw'abantu ba mbere barimo na Shikama Jean none ko numvise ko Shikama bamwishyuye wowe byarangiye gute ntawe ukwishyuye bamwishyuye ko bamugennye
Nago byoroshye ari none ubu ngubu muracyari mu rubanza cyangwa rwa mwarajuriye yego kandi mbere bari banzuye ko mugomba gufata ayo mafaranga bo amafaranga nabari barengeje nabari umutungo urenze miliyoni 35 ariko nta tegeko riho ry'uko niba abantu bari kwimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange bamwe bagenera amafaranga abandi ukabagenera amazu inyungu rusange itegeko ryo kwimurwa ku mpamvu z'inyungu rusange ifite icyo rivuga icyo rero nicyo umuntu avuga abahinzi bakamugenda bo birumvikana nabyumvise nuko urubanza rwawe rumeze reka ibyo byose ndumva urukiko n'abari abantu batekereza bagombye kwikuraho icyo kintu cyo kumva niba umuntu yaravuga ati ngiyewe ni ngiyewe wakoze iki kintu nanagisabiye n'imbabazi nta hantu yahuriye nacyo ndumva nta wundi mutangabuhamya urenze nyirubwite wabikoze ubuhamya burahari buranditse buri muri system nange mufite kopi yabo bo rero sinza abo bashinjacyaha baba batanga buhamya bw'icyaha batakoze cyangwa batakoresheje gute ubundi ku buryo bagishinja umuntu ikindi kinakomeye niba usabira umuntu gufungwa iminsi 3 y'agateganyo wa amaze imyaka neza ne nta perereza uri gukora nta n'icyo ugaragaza nibura yaba yarabangamye ku iperereza ryawe warangiza ukamusaba gufungwa ijoro wamureze mu mizi bo woni ihora habona Jean de Dieu twavuganaga rero ku kiganiro cyacu ku bigendanye n'ibibazo afite cyangwa se n'iki gishya ati umwari Chantal yatanze ubuhamya busutomoye nta mpamvu umwe bagombye kuba bari kunyirukankaho kugira ngo mfungwe nta n'impamvu zo gufungwa baransabira iminsi 30 y'iki niba maze igihe ndi hanze niberekana uburyo nishi iperereza cyangwa se ibiki undi se cyo baperereza hari ni iki ntacyo baperereza kubera ko nyirubwita ari yemerera ati ngiye nakoze ibihamprise yungu arerekana icyemezo cyerekana yuko yari yaranipimishije nta mpamvu rero na busa yari yibye se keretse yaza kuba yari ibyo byuriye ahubwo akaba ari yakoresha ari we wipimishije cyakora mudamu ne tudamushimira yahagize arimo ari guhita kwita ku matinge niwe wabinkore sinina nabizi gutinya igifungo ariko nabyo sinabura gushimira abatarafunze uriya muntu kuko ngiye nta nyungu mbona mu gufunga uriya muntu ahubwo gufunza igihugu gufata umudamu ukamufunga uri kurera abana bangana kuriya uri kugira nabi igihugu kuko uriya ni urwanda rw'ejo ahubwo hakomeje kubaho ikintu cyo kumworohereza akagira imiyoboro y'umugabo we yakoreshaga agahabwa uburyo bwo kugira ngo nawe ayikoreshe abashe kugumya gukwa kugira icyo yakunguka n'ibindi ndumva ibyo ari byo byiza kurushaho banyarwanda akazi ndumva twari twateguyeho n'ikiganiro kuri ku bya Karasira turabizaho na bayidamange n'abandi nibyo tugiye kwinjiramo nanone bakunzi bacu bakunze urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongeye kubasohozaho muri hose abari mu Rwanda twongeye tubabwiye tuti mukomere cyane kandi turabazirikana umunsi ku munsi mu byukuri kandi twizera neza ko turi kumwe kandi tukaba twishimira igihe cyose uburyo duhorana muri urugamba twiyemerejwe guharanira amahoro ku banyarwanda mwese abari mu bajyaruguru rero igihugu majyepfo burasirazuba n'uburengera bwaryo mujyi wa Kigali mwese mukomere cyane kandi mu byukuri ukomeze mugire ubutwari bwo kugira ngo tubashe guharanira ukuri n'amahoro arambye tuzabigeraho dute tuzabigeraho turi bamwe turi kumwe abatinya yuko tuvuga ibyiza abatinya yuko duharanira amahoro
bona uko bayabuza abandi burya reka mbabwire mujye mugereranya guhohotera abantu no kurenganya abantu ho gutura muri nyakatsi kuko burya ni bimwe mu kinyarwanda ngo kwibukagiwa mugarura urahohotera umuntu ntabwo abantu bose uzahohotera bazaba bameze nka mwizerwa harimo abagira inzika n'urwango iyo gihe kirekire atabikwitura uko ushaje akazabyitura umwana wawe ubwo ni kwa kundi rero utwikira mugenzi wawe kandi mwegeranye nawe bigashya nawe bigashya burya iyo ndi kubabwira ko tugomba guharanira amahoro kandi tukaba abanyamahoro ari wowe wita yatanga ari wowe uyafite mu mutima wawe twese turayakeneye kuko utayatanga burya ni nawe ufite ibibazo cyane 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 kuri bya bindi bivuga yuko isi ari zunguruka Karasira rero turagushuhuje nawe aho uri muri gereza nubwo tatwumva ariko twishimi tuzishima waje uzasanga tugutekereza idamanye turagusuhuza ariko iyi minsi Karasira Aimable agiye kuburana agiye kugaruka mu rukiko urukiko rukuru rero ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha mbukiranya imipaka ruherereye hariya i Nyanza Nyanza ngira ngo murahareba ruteganya gutangira kuburanisha urubanza rwa Karasira Aimable ku itariki 30 Werurwe mwaka 2023 saa 3 za mu gitondo nkuko bigaragara ku rutonde rw'imanza ziteganyijwe kuburanishwa muri uku kwezi Karasira Aimable rero agarutse mu rukiko nyuma y'igihe kirekire yarari maze ataburana nyuma y'igihe kinini yaramaze bitameze neza nyuma yuko azanwa muri gereza niba bazamujyana kumufungira niba bazajya bamukura i Kigali bamujyana i Nyanza ntawe ubizi uko bizagenda ariko kimwe muri ibyo muba agomba kuburana niba azakoresha yakure ariko kuva Kigali kugera i Nyanza harimo urugendo rurerure twibuke Karasira Aimable wagiye aza avuga ati ntabwo badufata nk'abantu muri gereza badufata nk'ibintu badufata uko twibiboneye bakaduhondagura bakatubuza kwinywera imiti yacu Karasira Aimable ari mu rubanza idamange nawe mu mujyu umwe nk'uwo nguwo urubanza rwitwa ko rwarangiye aho bavugaga ko yagombaga kujurira cyangwa se bavuze ko yajuriye ariko bikaza kugaragara ko bavuga ati ninde wanshyiriye mu rupapuro ko nge ntigeze njurira njya nago ntigeze njurira kuko ntago nari kujurira ntaraburanye yee natanze impungenge ku rubanza rwanje nsaba ko habaho ubutabera nyabwo maze nkaburanira ahagaragara mutanshyize mu muhezo nkaburanira ahantu hagaragara ku buryo abantu bose bambona koko naburanye ariko muri rusange ntago nigeze mbona ubwo butabera nkuko nabwifuje banyarwanda banyarwanda kazi rero idamange hari ibintu byinshi yagiye ashingiraho yanga gusinya inyandiko ibyo ari byo byose imuzana mu rubanza aho yavuze ati nkuko umucamanza ati nabonye byandikaho ku gipapuro bari bamutumijeho ngo asinye ati sinaburana n'ubundi ntarajuriye sinajurira n'ubundi ntarageze mburana bituma aburanishwa adahari hinza cyaha buti imyaka mwamuhaye nayo nago ari mikeya imyaka mwamuhaye nago ari mikeya ariko iriya mushinjacyaha yari ibyo ya myaka ari mike yabona imyaka 15 ku magambo mu Bufaransa makuru bamutsibura urushyi rwo mu matama umuntu ntibanamuhe n'umwaka ariko aritegereza kareba iriya myaka 15 akayita utwaka ariko bare imyaka 15 ari gukora niba nta kintu yaba yaragezeho mu myaka 15 ariko uzi imyaka 15 ukina yarangiza akavuga ngo nje ndumva ko bwidamange mwamwongerera nkaho yagiye ahubwo asaba yuko iyo myaka yagabanuka cyangwa ndetse akaba yanagirwa n'umwere ahubwo umucamanza
Okay. Aha rero mboneyeho hari abambajije nkuri ikiganiro kuri Damange bati se Damange bura nta kuntu rukiko rwamugira umwere agataha akaza akajya kandi ataburanye. Buriya rero urubanza rukiko niba ruvuga ko rwaburanishije Damange adahari ibyo ari byo byose hari icyo rwashingiyeho kugira ngo rumuburanishe. Yego rwumvise uruhande rumwe ariko ku muzo wa mbere Damange yabanje kwitaba ariko abona ari byo atishimiye mu mikirize y'uruba mu guca kwe ku rubanza kuko yabonaga urukiko haratizeye cyangwa se abona ruri kuboga amati n'ubundi nibyo mwifatiye muzakora umuko mushaka ntibintu muri kubifata nga minembwe minembwe cyangwa mubifata nka formalite n'ubundi mugende mukore formalite yanyu uko mwishakiye ibindi ni ibindi. Ubwo rero niko Damange yaretse urubanza ariko mukure ku rubanza rukiko meruka mu gushakisha ibimenyetso burya ibimenyetso bihera hehe bihera mu bugenzacyaha bugenzacyaha ari muri ribu cyangwa se muri polisi bagushakira ibyaha bigashakwa inzego ziperereza zikagenza ibyaha zigashaka ibyaha ribu igashaka gutyo nyine bagakusanya bagenda ni nk'uko dukora ibiganiro yo turi gukora ibiganiro haba hari abantu badushinzwe natwe bicaye hariya na Fayiro mwizerwa uri aba muri Libya bari Fayiro mwizerwa muri NSS wenda naho nahandi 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 bashinzwe amaperereza mu mirenge nahe hose uri aba afite dufayiro mwizerwa bagacunga nkoze nk'ikiganiro cyane cyane ko sindi umurobyi wa mafi cyangwa se iki gahunda zanjye cyangwa se akazi kanjye ni politiki sindi hehe imbunda mba ndi gukoresha ni izi ngizi mba muri kureba ndi kurasa nizo baba bari gucunga amenya niyo mpamvu banyita umwanzi w'igihugu niba babona ndi bakubisa amatwi nyakungutuye niyo mpamvu mba mbasaba rero kugira ngo muzongeremo akabaraga cyane izi ntwaro zacu dukoresha nziza zirasa ariko zita vusha amaraso zihamya ariko zihamya ukuri zihamya ku ntego turi guharanira yuko habaho impinduka mu iki gihugu mu buryo twiyemeje. Iyo ushyizemo like hano nawe uba wongiye mwirinda isasu washyiraho komantari ukaba ugizeho ikindi kintu cyiza cyane wakora subscribe waha abandi rero nabo ngo barebe amataka babyaye amavuta. Ubwo niyo mpamvu ibyo ngibyo mbibasaba burya ibyo byose bigira ingabo ziba zikuri inyuma niyo mpamvu mbasaba nti niba dushyigikiye tuba turi kuza turuhaye dusigaye hano turi kurwana urugamba rumaze kugenderamo benshi cyane abafunzwe ababuriwe irengero abapfuye bagize gute ariko kuva Imana ikiduha kuga ko kuvuga kuva Imana ikidufashije twebwe tuti Imana shima kubera ko wakomeje kuturinda ukabana natwe ukakomeza kutugenda impande n'impande ukatugenda imbere n'inyuma Mana uragahoraho. Nuko rero banyarwanda banyarwanda kazi ntimukantererane. Ese kuki hari arabambwe bati byendo hari nabimbwira ngo ngiye guhinga so wajya guhinga bwo wanahinga ariko nago ariko kazi kanje. None se mwabibwiye abo baministri se bakajya guhinga niba mwumva ko hari abo baministri bari guhemba amafaranga abahinzi bagize nabo niba babona akazi ko guhinga cyangwa ntago mwisi tuzakora akazi kamwe. Turi guharanira uburenganzira bwacu. Nuko rero ubufasha ubwo aribwo bwose bwanyu ni ingirakamaro mu kugira gute mu gukarishya urwo rugamba twiyemeje. Hari n'ureba akicecekera wihishe inyuma ya hehe hehe ushaka kudutera inkunga ati interinete ngira ngo mwarabyumvise muri Rwanda n'abashoramari bari abakarira barabibonye mu nama nkuru y'umushyikirano inama y'igihugu y'umushyikirano bavuga bati interinete irahenze mu iki gihugu irahenze nyine n'isi nayo gusa no ukitwa ubuzima kirahenze mu iki gihugu. Hari uzareba ati mwizerwa ese buriya ko buriya ntakeneye internet hari nimero ya mobile money dukunda gushyira hano ya MTN 0 akamenyetso ko guteranya 250 7 8 4 1 4 4. Iyo nimero uyumve neza akamenyetso ko guteranya 250 7 8 4 1 4 4. Iyo iba muri
MTN Mobile Money iba muri iba kuri WhatsApp kutwandikira ukavuga utumwa suri uyu muntu wacu uri i Kigali mu Rwanda Mwizerwa wa Silivareka turi uburyo tumutera inkunga nubwo waba wiryamiye ngo muri presidence cyangwa muri ministeri ukunda Mwizerwa nubwo waba uri muri cyangwa hehe hose uvuga uti uyu muntu ibyo byose ari kutwigisha kandi ashaka ko igihugu cyacu kizaba cyiza uriya ni umuntu w'umugabo ushobora kwiyeranduka avuga uti reka mutere inkunga mushyirireho mwese nta ubujijwe waba uri muri waba uri mu gipolisi waba uri mu gisirikare waba uri minisiteri waba uri muri perezidanse waba uri hanze y'igihugu waba uri n'umuturage uvuga uti uriya reka musutene mugurire interinete kugira ngo ajye abasha gukurikira amakuru neza anayacukumbure anabashe no gukontora ibintu neza turebe kuri uru rubyiruko rwahararagurukiye guharanira yuko igihugu cyacu kizaba cyiza Afurika ikaba nziza turutere ingabo mu bitugu kurwungeta rwose ni muntu w'amwawe bagabo wumva afite ubwoba yagenda ajya inyuma y'inyegamo nyine abihakorere ariko tubona ubwo bufasha bwanyu ngaho ngira ngo ibyo ngibyo ntigikemutse nuko rero Abanyarwanda Banyarwandakazi nabo bagira uvuga ati twari twarakubuze nibyo twivugiraga ku bya idamange abatubajije bati ese ntashobora gutaha buriya idamange birashoboka birashoboka kubera ko mu gihe mperukira mu rubanza hari itegeko nigeze gusoma yuko umucamanza ategetswe ategetswe cyangwa se abyibwirije kuburana kuburanisha urubanza yishakira ibimenyetso bitagezweho n'ababuranyi bose. Iryo tegeko rirahari nubwo nibuka ingingo yaricyo, ariko umucamanza agomba gukora iperereza, agomba kwishakira ibimenyetso, kabone uko byagenda kose. Bishatse kuvuga ngo kuba umushinjacyaha, buriya idamange uretse impamvu za politike ziba ziriho, idamange bakarasira abandi bose bababurana uretse impamvu za politike. Idamanye ntago baburana n'urukiko, umucamanza bagomba kujya hariya, nicyo bita ubutabera nyine. Babuhagaze hagati y'impande ebyiri zihanganye, buhagaze hagati ya Idamange, buhagaze hagati ya Karasira, buhagaze hagati ya Rashidi, buhagaze hagati ya Batiwo n'abandi baburana, n'ande wundi n'uri kubarega ari we mushinjacyaha. Umushinjacyaha akura hehe ibimenyetso? Umushinjacyaha abafite ko dosiye yaturutseho bita mu bugenzacyaha. Ubugenzacyaha buba bwarakoze dosiye ubwo bwose. Abo bose twabwiraga tuti mujye munababagaho mudutere inkunga atari yo kwicara. Njye nababwiye ngo ubuge abo bose baricara bati arababicara ati Mwizerwa noneho ati reka twumve aho asobwa agahita akubita muri fayiri tuzi ko hano avuze gutya na gutya. Ibi ngibi bishatse kuvuga ko bimeze gutya. Mwizerwa aravuze ngo ati afite imbunda yajya kumva wenda atangiye gukanota kumva ati imbunda ni umunwa umuntu afite uko arwana urugamba rwe ati zinazo ni intwaro zikomeye n'imbunda zacu dukoresha kugira dukoresha izimena amaraso imbunda z'ukuri z'ubutabera zizana amahoro nyayo kugira ngo hazimena amaraso ibyo ngibyo rero aho ngaho ubu ngubu mvuze ni dufite za misile na za kizimwe zirasa umuntu agapfa ati agahita agakubita ati ni icyo ngicyo bari gucunga ariko tujye tuna cyangwa se ati reka turebe basobwa ati hakwa kundi numvaga bicahaga ngo bamubwira avuga ati njyewe rero mujye mwumva ikiganiro cyose ntago kukutako ntago n'ubundi utumvise ikiganiro cyose cy'umuntu ntago ushobora gukuramo akantu kamwe kuko ikiganiro kiba ari shene ukumva kontekste icyo bita imvugo n'imvugiro umuntu yavuze iki wo kuvuga ngo yashatse kuvuga iki kandi hari uburyo ibisobanuro biri kugenda biza mu kiganiro cyose nuko nguko rero ngo twese tuba turi guharanira amahoro nibyo nababwiraga ngo rero umucamanza wo mu bujurire ashobora kureba akavuga ati abyibwirije cyangwa se abitegetswe n'iryo tegeko gushaka ibimenyetso bitatanzwe na idamange kuko atigeze aburana nta bimenyetso yari gutanga ubwo umucamanza ikinazahitaba akora yakagombye gukora ubutabera akaburanira idamange agahita aba umwavoka wa idamange ntiyaba umwavoka nk'umuburanyi we ariko kuba bahagaze hagati y'impande zombi ahita avuga ati noneho kubera iki uriya muntu yanze kuburana
Ah, ese yanze kuburana. Yagize impungenge z'ubutabera bwacu. Yarikanze kubera ko abona ko turi atubonamo ikibazo gikomeye. Noneho reka dukora agashya. Reka dukora agashya, tunereka Abanyarwanda, twereke isi yose ko tugira bwa butabera bumwe burimo bukaze bwa butabera nyabwo butari ubwo kumukarana, ahubwo ari ubutabera bwo kwereka uwo ari we wese yuko natwe turi gutera intambwe yo kugira ngo tugire aho twagera. None wa mucamanza nibwo azifatira bya biganiro bamurega, cyane cyane ko ntaho bamurega ko yateye amabuye, ntaho bamurega ko yishe umuntu, ntaho bamurega ko yaciye igitoki cy'abandi cyangwa yacuruje urumogi. Ibyo ntago ari ikintu kigoranye, nta bizamujyana kuri tere, ahubwo ni ukwikurikira bya biganiro bakareba. Mucamanza rero akabicukumbura neza, akareba akavuga ati mu cyemezo cye cy'urukiko, akavuga ati tariki izi n'izi z'ukwezi kunuku idamanje yarafashwe, afatwa aregwa ibyaha ibi n'ibi, abiregwa byonko byaturutse muri polisi, yashubije gutya na gutya, naha biraza bigera mu bugenzacyaha. Burya iyo bivuye mu bugenzacyaha bijya mu bushinjacyaha. Umushinjacyaha rero nawe arongera akakubaza bundi bushya, nawe agakora dosiye ariko agashingira no kuri bya bindi, ati hano naha kugira bumve ibyo wagiye ugira. None akavuga ati nkurikije ibyo ndi kubona aha ngaha, nkurikije ibyo idamanje yavuze aha ngaha, nubwo habaye impungenge ntabashe kuburana, ariko hashingiye no ku bushishozi bw'urukiko, cyane cyane ku bukiko, buriya ngo rushishoze ubushishozi bw'urukiko ngo nawe ujye buvuguruza, nsanga idamanje iryamugwiza dushingiye no ku bimenyetso bitatanzwe na idamanje. Kubera ko buriya umushinjacyaha ntabwo yagombye kuburana ari gushinja gusa, ariko ni gake azabona abashinjacyaha bo mu Rwanda aza gushinjura ati ndabona ari umwere, ntabwo ndikabone nubwo yabona ko yibeshye. Abashinjacyaha yumva ko ari ugushinja, ariko umushinjacyaha ntaba agomba gushinjura umuntu ari gushinja, akavuga ati aha ngaha ntabwo ari byo, hano wenda turabona ho ko ari gutya na gutya bimeze gutya ari kugushinja. Ariko hano mu Rwanda ntabwo icyo kintu gikunze kuba. Ubwo rero umucamanza icyo agombye gukora aha ngaha kuri dosiye idamanje no kuyigana ubushishozi, ngira ngo muzabikore mube n'agashya. Si ko mukunda guharanira kuba aba mbere ku isi, ejo bundi twakiriye ntoza niba ngo harya ngo ni igikombe, nabonye ngo cyaraje igikombe ngo cy'ikipe cya ngo cy'igihugu ngo niba ari giteza imbere football, niba ari nabonye twabonye ni stade ihe, ni stade hari i Nyamirambo hari, niba atari Kakiga niba Nyamirambo iyo ngiyo mw'ibyo bice bya Nyarugenge, stade ngo bitiriye wa mukinnyi w'igihangange Pele. Ariko ya stade yo bayigira, ya stade yo bayitirira ba Katauti bakinnye cyane bakageza u Rwanda muri CECAFA, yabayitirira ba Muvara Valence bakinnye bari bazwi cyane muri ba Muvara Valence, bakagira gute b'Abanyarwanda jya bakara Abanyarwanda bayitirira cyo bayiti ari twabonyemo n'agapira keza muri Yantoza, ariko nubwo batawushyize kuri televiziyo ngo turebe ukuntu kari agapira n'igihe kamara, turebe ukuntu rwose agamaconga agapira bakwambonaga, twabonye akantu gato ko kurobesha. Buriya ari abantu twa turi kuganira benshi cyane bagiye twagiye tuvuga ati ko kuyoba kukira biriya bintu ukuntu byari bishyushye, niba twari tubonye icyiza ikintu cyiza no mu gihugu tutari dute tutari twiteze cyangwa se tutaherukaga, kubera iki buriya batakoze akantu nibura ngo bareke Abanyarwanda biruhimo bajye kureba uriya mupira bogeze nyakubahwa rwose wari waserutse ari gukina umupira kuriya abantu banarebe uburyo umusaza aconga agapira amasaha yose, amasaha menshi tufiki batuzanira akantu gato yagutwereka ko kuturunguza. Ari umusaza twari turi kuganira ari n'abasore bakunda umupira cyane, bari babimbwira ati mwizerwa aho niba ari kujya kuwureba, ati koko nubwo upinga FPL tubira bavuga bati muze kure, nanjye nari kujya kuwureba da kujya kuwureba nkareba uburyo abasaza baconga agapira. Ariko ikintu nabonye keretse niba narebye nabi cyangwa narebye hatariho, ntago nabonye ko uriya mupira kandi wabona ko ari umupira wagombye kuba abantu uri kuziku ni wahagurutse uri gukina uvuga ko uri umukuru w'igihugu, abafana bawe ukareba ukuntu banagufana bakogeza bagira gute, ahubwo hari abantu bari kujya banarenza ari aba APR bashaka bakanishyuza, ariko bikaba ari ibirori niba igihugu cyaha igikombe kubera ko cyubahiriza football n'ibiki, ariko ntihakajye ntakajya tujya tubanenge, sibyo?
akantu tukabanenga baragomba kureka abaturage benshi bakajyamo. Sinzi impamvu rero abaturage batagombye kujyamo hariya ngo banatange amashyi barebe ikuntu uyu muyobozi wabo agacunga agakubita n'uburyo akubita abantu icenga bunyuguza, cyane ko nabonaga ari abasaza benshi. Ni ukubera iki buriya? Buriya buriya yose hari impamvu, ariko ikirori ibirori nyabirori abanyarwanda nubwo tubabaye nta gihe cy'ibirori, ariko uko bimeze kose byari bikwiye, bya bintu byari bikwiye byari kumera neza mu buryo nyabwo. Banyarwanda rero, banyarwanda kazi, ako kari akantu kari gaciyemo n'uwari wancekeje cyane ambwira ati wowe nawe ati nubwo upinga ariko wari kujyayo kureba uriya mupira ukareba kuriya musaza ugira, nari kujyayo. Aza mvuga nti nabonye umusaza kupita agapira we amasaha iminota 90 cyangwa se 30 cyangwa singahe, ariko ntago abantu niba nagize sinavuga ngo abantu ntibagiye, kuko n'abari bari bari abantu ariko batadegira uvuga ngo wavuze nta bantu bari bariyo, kandi hari abantu ati barase ni inyamaswa. Ariko icyo mvuga ni abanyarwanda muri rusange benshi bahagombye kugira nk'uko amakipe aba yagize ngo bafungure bati uyu munsi ari umukino tugiye gukora ibirori, tugiye gutaha stade twitiriye Pele, muze muri benshi murebe ukuntu nyakubahwa aconga agapira pya. Nubwo nguko ntibibaho rero, nigeze kubona hano mu itangazamakuru nabo bavuga harya nisiko bya ninde sinzi wabivugaga, ariko ngo abaturage bavuga bati kuki muduhisha kandi twagombye kugira niba baradukumira ntitugere aho shefu ari kubera iki se byaba ari ibyo bisara simbizi. Ariko ikigaragara ni uko icyo cyari gikwiye kandi nta n'ikibazo cyari giteye kugira abantu bishime banababwire bati banyarwanda, banyarwanda kazi banabyumviraho. Iyi stade yitwaga niba ari regionali niba ari iki niba uko yitwa dore yitwaga gutya kubera impamvu izi n'izi, none hinduye izina kubera impamvu izi n'izi, bakara n'uburyo abanyarwanda bari aho ngaho bakoba mu mashyi cyangwa se bakavuga bati oya oya wapi since keretse niba ari ibyo impamvu. Nubwo nguko rero ko ngako nkunda gucisha mutuntu na kari gaciyemo twivuga iraga rero kuri uyu mudamu idamu wanjye yuko umucamanza abyibwirije cyangwa se abihatiwe n'itegeko, nkuko iryo tegeko ndiheruka yuko nawe yakwishakira ibimenyetso akona ari nkahuje no kugira ngo niba muba ba mbere mu mukino wa football nako mu guteza imbere football, nubwo mu Rwanda tugira ikibazo gikomeye cyane cy'ibibuga by'imipira y'amaguru ku buryo no kwakira ibikombe bya Afrika bitugora, ariko tukaba twarateje imbere football nabyo ndumva ari ingenzi, nabyo sinzi nakayobera abahanga kuko mvuze abaswa buri wese yabona ko ari ikibazo, ariko birashikije biratangaje kugira ngo niba udafite ibibuga by'umupira w'amaguru uwo warateje imbere football nabyo ndumva ari ryabanga abanyarwanda bagenda nahari nta wamenya. Ubwo ngubwo rero icyo navugaga niba tubabambire muri ibyo reka tube n'abambire mu butabera. Ejo bundi ku itariki 30 Karasire Mabre aburane nkuko twari twabivuze, tubone Karasire Mabre rwose uregwa amagambo umunwa uyu munwa wacu bavuze bati urukiko rumugize umwera aratashye Karasira bamusubize za mbongoze zimwe bafashe bya bifaranga byinshi bacakiye bakabijyana tamenya aho ubu ngubu byose ari aho bidepye byase biri kuri konti bi broke byunguka akabibonana kamera ze n'ibindi agataha tukabona Rashid nawe ari rubanze rwe ruyankuru hari undi muhungu bita ihora habona Jean de Dieu muri Kangondo naye yaraburanye mu rubanza aregwamo na wa mugore wa Theo Umubavu bo. Ni ukuvuga ngo mu rwo rubanza rero ndumva nawe yagize te mukuru uburana rwe nkuko mwabyumvise yaburanye wenyine, ariko mu kuburana uko urubanza rwe rusanzwe ruzi ko dusanzwe turuzi icyo ahakana we nuko telefoni ye yafashwe message umuntu akayiyohereza ariko akavuga ati nge nta ruhare, n'umudamu yarabyivugiraga ati nta ruhare rwose yabigizemo ikosa ni iryanjye, ariko tuje uri hora harabona ni uri mu rubanza yababuranye utegereje kuzasomwa mu minsi iri imbere, urumva ko ibintu ari danje.
banyarwanda rero rero banyarwanda kazi bakunzi burubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ambaje cyane ku ibyo bintu bya idamange irya mugwiza ngira ngo ndumva uko bihagaze birashoboka ko yanataha ntabwo ari igitangaza mu gihe rucamanza yakoresha ubwo buryo bwo kubavuga ati nubwo ataboranye ariko reka nshakisha ibimenyetso watigeri kuko nta kimenyetso yatanze nta nicyo yanagezeho mu by'ukuri ndebe kugira ngo kuko niba ari ubutabera bugomba kuba mu kurenganura kuko unashobora no gushingira ku mpungenge yagize ati birashoboka ko yagizeho ko izo mpungenge ariko reka nkoresha ukuri nkurikije ibyabaye noneho rero mukavugira umwere idamange rya mugwiza ukareba ko isi yose itavuga ati do Rwanda barimo bari mu ntambwe Karasire Mabure nawe nuko ngo Kayumba Christophe byagenze nawe aje agataha Rashid agataha bari atewe n'abagenzi babo agataha n'abandi nuko rero banyarwanda banyarwanda kazi bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ndumva ari icyo ngicyo twebwe turi kwifuza kandi tunavuga tuti byaba byiza bigenze bite biramutse bigenze gutyo hano rero twigarukiye gatoya hari ibintu byinshi biri hano mu Rwanda ha biteye ubwoba ndabona ku inkuru ya Karasire Mabure yatangiye gusa n'iri kuvugwaho hano ariko ibintu biri hano mu Rwanda birashekeje ruhango umubiri w'umuntu maze imyaka 9 mu biro by'akagari umubiri w'umuntu maze imyaka 9 mu biro by'akagari inkuru tuzayigarukaho ndabona itoroshye umuntu yarapfuye amaze imyaka 9 mu biro by'akagari biteye ubwoba hano rero tuzabigarukaho gatoya Karasira agiye gutangira kuburanishirizwa mu rukiko rukuru zaramba Karasire Mabure wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda ukurikiramo ibyaha birimo guhakana jenoside yakorewe abatutsi agiye gutangira kuburanishirizwa mu rukiko rwa Kigali mu rukiko rukuru nano ndabona leta yabyanditse ikinyamakuru cya leta kinyiti cya leta nyina kenshi ubona ni kwa kundi kwa 25 gushyingo 2022 nibwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwemeje bidasubirwaho ko rudafite ububasha bwo ko gukomeza kuburanisha urubanza rwa uzaramba Aimable bituma rwoherereza mu rukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka rushingiye ku cyemezo cya ida kuri gahunda ya idamanye idamanye niwe hita bantuza jurisprudence niyo ku rubanza rw'imurari abahita na Rashid niyo mpamvu naho niyo bashingiye badushingiye ku bya idamanye kuko urukiko rwemeje tujye tubohereje hariya none urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye i Nyanza guteganya gutangira kuburanisha urubanza kuwa Karasira yazaramba Aimable kuwa 30 Werurwe 2023 saa 3 za mu gitondo nk'uko bigaragara ku rutonde rw'imanza ziteganyijwe kuburanishwa muri uku kwezi urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwaburanishaga uru rubanza rwabanishaga uru rusubanza rwasobanuye ko impamvu rwiyambuye ububasha bwo kurukomeza ishingiye ku kuba uregwa ibyaha yarabikoreye kuri YouTube kandi bifatwa nk'ibyaha byo ku rwego mpuzamahanga kandi byageraga mu bindi bihugu ariko radio Rwanda ntirenga imipaka hari na za radio zindi zirenga imipaka nta bantu bari ngoma bumva radio zo mu Rwanda nubako icyaha wakorera kuri radio wumvise hakurya y'amazi gato yarenze umupaka buriya wagirana icyango akoreye kuri YouTube ni cyamuza ndenza mipaka none ibiganiro byatambutse ku miyoboro ya YouTube irimo ukuri mbona washinzwe na Karasira Aimable na Umurabyo TV wanyesi nkusu imana mu maburanisha atandukanye Karasira Aimable yakunze kwanga kuburana asaba ko yahabwa igihe cyo kwivuza kuko afite indwara zirimo nizo mu mutwe kuri ubu afungiye muri gereza ya Nyarugenge magerageri kuwa
mirongo itatu kamena bibiri na makumyabiri na rimwe niho yagize. Hano rero Karasire Mabre twagiye twumva akigeramo bikaba n'ibibazo. Hano ni ikinyamakuru cya igihe twari turi gusoma iyi nkuru. Hano hari uwo bita Marie Jabazo ati ararengana Karasira, hari King Hunta niba ari n'umupake, ahakana jenoside yarayikorewe ate? Karasira ntahakana jenoside. Hano no akaza Remi Noel Mugabati asubiza uyu ntabwo abivuga uko FPL ibishaka. Nono ki uyu King Hunta niba ari n'umupake? Remi Noel Mugabati erega abantu ntabwo bavuga rumwe kandi nicyo kuba abantu bisobanuye. Nono Remi Mugabati oya ngo ku bya jenoside mvugo nimwe. Nono mukan niyo nshuti ritaravuga ati na mana we reka nkomeze nsome je ntibyoroshye. Hano nabavuga kuri Karasira Aimable uzaramba kuri commentaire Jean Damascene Siriva ndayambarira avuga ati azira ko yavuze uko abibona kandi ibyo ubona byose si ngombwa kubivuga ukuri abona ibintu by'amagambo nyenye ambabwira yuko gufunga umuntu ngo kuko yavuze biriya bintu ntago nabyita ko ari ibintu byiza nta buhanga mbibonamo bihagarareho. Umuntu yavuze ngo kanaka nzamutema, nzamwica, nzamukubita, nzamwiba. Vuga mvugo si imvugo ari igita bitandukanye n'ingiro cyangwa se nta na ife byagize. Ni ukuvuga ngo mvuze kanaka ngo nzamugira ibi bikazaba cyangwa mufatira mu nzira agiye kubikora nka mukura hejuru. Aho niho aba ari icyaha kigaragara. Wenda umuntu ari mu nzira agiye kubikora yafashe icyemezo ukamufatira yazamuka avuga uti nk'umuku hejuru cyangwa byabaye. Ariko yaravuze d'abord Karasira yaravuze. Byangije iki? Ibyo yavuze byagize fe kuri nde? Damange yavuze ibi n'ibi byangije nde? Byakoze byahungabanyije umudendezo w'igihugu mu buryo bumeze gute? Ninde utanga umugabo kw'ibyo ngibyo? Noneho rero hano hari uwo bita Jean Damascene Silva ndayambaje, none ko uvuze uko ubibona hari uko ubujije, ntukatuyimbye. None nosa cyane iyo bitari ukuri. None hari uwo bita Nsekwe Robert ararengana. Noneho Breze Mahoro urubanza rwe rushyize kuri sitade maze abantu bose bakarukurikirana byaba akarusho. Bari gusaba yuko urubanza rwa Karasira Aimable rwajya kuri stade rukaburanishirizwa abantu bose bakarukurikirana, ariko ubundi bajya bafata imanza nk'urubanza rwa Idamanyi rya Mugwiza, ariko barushyize mu muhezo bakarushyira kuri stade uko bakareba uwo muntu rwose uti reka turebe. Cyane cyane ko banavugaga ngo go iyo bavuga ngo bakarasira Aimable ngo ni abantu muri opposition tubashuka babashuka bayidamanye nabo ko umuntu uziko uri kumuburanisha kuyo ujya kumushyira mu muhezo kandi ibyo avuga yarabikoreye ku karubanda. Uraburanisha umuntu mu muhezo gute kandi yarabivugiye ku karubanda biri kuri YouTube? Ikintu cyo kuri YouTube ugishyira mu muhezo? Ikintu cyo kuri YouTube ukiburanisha kitagaragara? Noneho rero abantu nk'uyu mugabo waruvuzeho bita rubanza rushyizwe kuri stade bita Breze Mahoro, abantu bose bakakurikirana byaba akarusho bakumva ukuntu rubanza uko rucibwa n'uburyo abantu babibona. Ndakurahiye urubanza rwa Idamange rugiye kuri stade, urubanza rwa Karasira Aimable rugiye kuri stade, ari maze ajya kuri stade abantu bakaba niburuka avuga uti dore we ni nabwo uri kure uri kubwira abantu uti dore uko ibintu bimeze, dore uko ibintu bimeze. Eh none aro bita ufite amahoro wabigira Imana ati Breze Mahoro umuntu yaza kwiyumvira tu. None umugabo Robert wasanga abamuburanisha nta numwe wayirokotse, ahubwo wayirokotse akaba ari we uregwa kuyihakana, hanyuma uyiriraho umutsima akaba ari we ubishishikayemo. None nibazi gashema gusiba comment z'abantu ni igitugu kurekurwa kwa Karasira hari benshi bya kubaka.
Mubone uko yavugaga niba bistu gusiba comment z'abantu niko hano yararimo bivuga nono niba comment ariko hari igihe bazisibada hari igihe commentaire bazisiba hano urumva ni ku kinyamakuru igihe niho turi gusomiza commentaire igihe bashobora kubona ari commentaire zimwe zirura bakavuga bati reka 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 na nta bigiye kutubyarira amazi nk'urusenda reka tubikureho hano hari abamushubije barindwi ariko ntari kubasha kubona gukuraho ngo mbirebe uko bimeze ni kugihe ibi aribyo byose ku itariki 16 muza yabyo banyarwanda banyarwandakazi rero kuri ibyo bya ikarasira reka dutegereze uko ibintu bimeze hano haracyari ibintu byinshi cyane biri kuvugwa hano mu Rwanda Rwanda none ikindi kintu kiri kuhavugwa wenda tuzagarukaho cyane ibintu by'izamuka ry'ibiciro bikomeje kumerera nabi turashira ndakura hiya abantu barazengerera pe mu buryo bukomeye cyane kimbo kishyira kimenyongera kugera ku 2000 ariko akantu kari kuvugwaho cyane iyi minsi ni ikintu bita inyama nubwo abantu benshi nyine kurya inyama bigoranye ariko ukuntu byagendaga buryo aho mu gihe cya bonane mu minsi mikuru abantu bateranyaga akaboga mbere y'igihe barangiza bakakazaka ku bitare bakabaga bamara kuyibaga inka bakagabana inyama imirwi bagatwara ubu ndumva bitazongera kubaho kubera ko itegeko rishya riri kuza mu Rwanda nagira ngo abadukurikiraho muri hose mwa veterineri mutubwire niba mwaratoroze tugiye kwipfira mwaramaze kutubika mw'ibirozi mutubwire nibyo mwakoraga bitari ibyo kuko ubu ibintu by'umunzi ndabona bihinduye isura inyama izajya imara amasaha 28 muri firigo ibone kujya gucuruzwa hari igihe inyama ishobora kuzagera ku mucuruzi ku muguzi imaze nk'iminsi 4 cyangwa 5 cyangwa icyumweru muri firigo kubera ko iyo ijyanye araho ijyana inyama nti ikagumye ikabaho ngaho ikabura abaguzi ikagura abaguzi hari abakundaga inyama zibagiweho bati nitwagura inyama cyane cyane kwita inyama zo muri firigo kenshi nta cyanga nta sosi nta kintu bintu muri firigo kandi burya ibintu bitari natirere kenshi bikunda gutera ibibazo aniho ngiye kwibaza ngewe muri mu bitekerezo byanjye nk'umuntu ariko utekereza nk'umuntu ariko utari veterineri kera nabonaga ba veterineri barazaga nkabona bakebaguye inka barapimye bati inka irarwaye mujye guhamba ndibuka kwa sogokuru barafite hari ikimasa cyiza bigeze batanze inka ebyiri icyo gihe babaha ikimasa cyiza cya kimasa kigeze mu rugo gihita gipfa kimaze gupfa veterineri araza ati iki kimasa kirarwaye no kukiba arabaga aravuga ati nimukirye barabaga barajugunya bajya gutaba ahantu barabyutse aho bayitabye mu gitondo basanga ya nka bayitaburuye icyobo kirasamye inyama bajyanye abazi twaye turabazi twarabamenye rwose narakana gato cyo gihari kera n'ubu ngubu rwose bamwe bariho uretse ko hari abagiye bahunga bagize gute ariko babonzi bariho ntawe nzi iyo nka yigeze yica kandi bavuga ko iyo nkirwaye aho ngo barayitetse barayirya mbo ariko icyo nari nshatse kuvuga sindi kubwira no mujye murya ibintu bitapimwe icyo nzi ko nuko icyo ngiyo cyabayeho ariko icyo nashaka no kwerekana nuko ba veterineri barapimaga inka bakavuga bati nkifite ibibazo nko kuyirya inka igahambwa none kubwo buryo bwakoreshwaga ntabwo bwari bwizewe tubarashize tumaze imyaka n'imyaniko hari abantu nkunda kubona mu bihugu bitandukanye bo mu bwoko bw'abamasayi cyane cyane bakunda kugira mbona bakunda kurya inyama si ntibari inyama nyimisira hanabo mbona bafashe amaraso bari kunywa y'inka zapfuye ibirembe ibyo biti birembe amatungo biki ariko se bigira ikibazo nagira ngo nibarize abantu baba veterineri mudukurikira cyangwa se abandi borozi se ko basogokuruza kera babagaho n'izo nyama ariko gusa akantu nshaka kugaruka wenda gato kuki kintu ikintu gishobora kuzatera ingaruka mbo hari umuntu ushobora kuzagubyungukiramo wenda inyama ikintu mbona zishobora kuzamonopole cyane bikiro
cyari gihenze cy'inyama ko zihenze ariko nibura abaturage babasha kuba bazigura hatabayeho depense nyinshi nk'ubu ngubu nyabugogo niba yabagaga inka agahita yohereza birasaba ko zayishyira muri firigo firigo nayishyiramo ikamaramo umunsi firigo yamaze umunsi wose icanye ikintu bita umuriro w'amashanyarazi muri u Rwanda uteye ubwoba burahenze firigo izamara amasaha 24 ikonjesha inyama ikaza n'ahandi handi hose bagirira hari amabagiro menshi atagiye afite firigo ubuze abantu hatagira umuriro w'amashanyarazi bazabona firigo cyane bazongera kurya inyama ngaho mbwira rero ahantu badafite umuriro w'amashanyarazi inyama bazarya zaba zaturutse zizagera ku muturage zigura ngahe ese firigo yo nta ngaruka ishobora kugira bira ibintu byakonjejwe bishobora kugira ku baturage ese inyama ko zicanirwa cyane ntago umuriro numva hagombye kureba temperature runaka ushobora gucaniraho inyama ku buryo za mikorobe za nzoka izo bari kuvuga ngo za tenia niba ari n'ibindi ariko sinzi ko ari umuntu wakirwara tenia iva ariko nanone ikindi kintu nabonye gikomeye cyane mu iyi minsi inyama ziriho nanone nazo ni n'ikibazo bishatse ahubwo inyama zanahagarikwa ngiye ukuntu zibona ntizongeye no gucuruzwa mu Rwanda kuko ikintu ntekereza ntabwo uzafata inka yariwe yariye nk'umuntu yiriwe nk'igikoma yiriwe ivurwa nk'umuntu yiriwe iteragurwa ibishinge n'ibiki byose iyo nka none niyo bazagenda bakubita muri firigo ngo ije kurya umuntu nabyo si impamye yuko bitazatugiraho ingaruka ubundi inka kuyitera inshinge ntabwo byari bimenyerewe inka yirirwaga ku musozi irisha inka ikivura muri bya byatsi yayiriye ugacanira inyama guhera mu gitondo ikageza nimugoroba inyamika ariko ubu ngubu ndakubwiza ukuri nibi bintu mbeshye ngiye naratetse ndabizi narabyikoreye iyo nza kuba ari nk'undi muntu wabikoze ku izo nyama ni kuvuga nti wanyibye ndetse tukaba twanashwana ariko natetse inyama ngiye ndazibura kandi nticaye nigeze mpava nta n'iminota nine yarishize amazi yarabize arabira inyama mbona zirabira zitera hejuru ngiye kureba inyama ngira ngo nyobirwano zigiye ndareba barasfawari hari ipusi ya pusi nkayiriwe ipusi niziriye ariko nkabona ipusi ntabwo yakora mu mazi yabize yashya umunwa ubwo ndebamo neza mbona zishwanyaguriyemo zabaye nk'intuza amazi zose nuvuga ngo inyama urayifata wagira gutya ukaba wanagira gutyo ukayise igahita ikwira mu ntuza ikamera nk'amavuta mbega ikamera nk'ugize icyondo ni ko inyama ziba zimeze bituruka kuki ntekereza ko bituruka ku bwoko hari bw'inka sinzi bagomba ahubwo banarebe cyane ibiribwa turi kurya muri u Rwanda ese ibiribwa turi kurya muri u Rwanda bigendanye n'imibereho y'abanyarwanda bigendanye n'ubushobozi bw'abanyarwanda nta ngaruka bishobora ahubwo ubwabyo kugira ku banyarwanda inyama imeze gutya ciye muri firigo inyama y'inka yirwa iteragurwa inshinge ihabwa imiti iba mu kiraro itagera mu gasozi twongere tugaruke no kuri ya fumbire mvaruganda dukwirakwiza mu gihugu iyo nta ngaruka ngene nabyumvise ibyo cyo cyakora cyo ku ifumbire mvaruganda hari umudogiteri hano nacyumvanye bita uyu mugabo ukunda gutanga ibiganiro cyane kuri za Primo TV ni Rusa yavuga ati ko izi engrais chimiques atari nziza cyane zitera ibibazo nabyo ibi rero izi engrais chimiques ngiye ukuntu nzibona cyangwa izifumbire mva Uganda ibihugu le pays développé ni pays développé ku bintu byose zatemere ku bintu byose kuri mu gukora ifumbire mva Uganda bagahindura bagakora n'indi cyagute ariko banapima ingaruka zishobora kugira ku muntu yarwaye kanseri bari umuntu arahora muri controle aho acungisha neza uko umubiri we umeze ariko umunyarwanda uzajya muri controle ngo arebe nta abanyarwanda bangahe kwijana none zo nurwara indwara zizaturuka kwiyo tekinoloji nshya uzana tekinoloji utashatse uburyo uzahangana n'ingaruka zayo mu gihe runaka dufite amavuriro angahe hano abantu benshi nubwo ngo bagiye kwivuza mu Buhinde ngo bagiye kubera iki kubera ko hano bahananiwe kwivuriza ivyo nabyo twagombye kubireba ese ifumbire mva Uganda urabona nakoreye iki kintu twadevelopye ari nacyo kibazo cyane kiri kubangamira abantu kubera ko baravuga bati mu buhinzi ibintu biri guhenda ati turi guhingisha ifumbire mva Uganda irahenda icyo ni cyambere ni imbuto irahenda
kera muri agriculture yari isanzwe warahingaga wamara guhinga ibyo maze guhinga ukanabikaho imbuto ubu ngubu urahinga nta munyarwanda wihingira ahingira isoko akazajya bakamuha amafaranga akazajya kugura muri rya soko muri ya amafaranga bamuhaye bishatse kuvuga ngo niba uhinze umuceri bakakugura kuri 300 ukazajya kugura mu isoko ikiro kigura 1,000 nkuko politike ubu ngubu bimeze mbere kwari ukwihaza ubundi ugasagurira isoko ubu ni uguhaza isoko ukahahira mu isoko niyo mpamvu usanga abakene ari benshi noneho rero yafumbira izaguhenda imbuto uzajya kuyigura mu isoko usanga rero ni kwa guhangayika abantu bahoramo igihe cyose byanze bikunze banyarwanda rero banyarwandakazi bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda twavuga kuri iki kintu kigendanye n'inyama niba naraho uri mu bihugu byose uko ari itegeko yuko akaboga kagomba guca muri firigo cyangwa niba nta bundi buryo bwakoreshwa kugira ngo ariko njye w'uburyo mbona bwiza cyane bwabagaho nuko ibintu izi nka uko n'ubavuga ngo zitanga umukamo mwinshi ariko twagombye kureba niba nta bibazo bindi zatera mu bantu nabwo kuko niba dutangiye kugira ibibazo by'uko inka z'ubu zisa n'izifite inzoka n'ibindi birwara bibi cyane kandi kera bitarago muri ubwo buryo bworozi bwari buhari dukemanga ubwo ikibazo cy'ubworozi buri hubu hari n'ikindi ntekereza yuko nanone bishobora kuba uburyo bwo kuvuga ati hari ababagiraga inka hirya no hino hirya no hino ya isoko ribe monopole abafite amasoko bafite n'ubwo bushobozi ari bo babasha gucuruza izo nyama bonyine bimwe byaza ku ruhande bijye ku ruhande nyine ariko bikanaba n'akantu ko kutuma habaho n'imirire y'abayobozi mu nzego z'ibanze ati ni nyikinda nkamuhereza akantu ubone nzayicuruza kabone niyo nanarangurira aho ngaho ubuso ubundi ugiye ntibazajya kurangura se ubundi n'ubundi ntibazabura kuzirya hari abagenda akajya yirangurira igice yarangiza ibagiyeho nayo akayishyiramo akayicuruza bazi iyo ninde akubwiye kubuze ko amashashi bayaca ntibayacuruza nimva bayafata buri gihe nuko rero iyo kintu kije gutya ari uwo kiwungukiramo ari n'ugihomberamo muri rusange iki kintu rero nsa n'uwari wigize nkivuga ariko buriya abantu bazagenda baduha komantere mu buryo bugiye bunyuranye ubwo ari bwo bwose banyarwanda rero banyarwandakazi bakunze urubuga rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda rumba twiganiye ku musozo w'ikiganiro cyacu ntago tuvuze byinshi ariko si cyane ndamwihangane nuko nyine bimeze umva rero tuzagaruka ubutaha tukomeze dusaba Imana ngira ngo uzaramba twarasire mabure abe yataha tumubone Rashida tahi nande wundira nabatewo ngo twabavuze n'abandi bari muri urwo rubanza bari kuburana ba Rashidi ba Idamange ba Deo Mushaiti n'abandi nuko rero Uwiteka akomeza abarinde kandi abandi namwe muri ibi bihe n'ibindi bihe bizaza Mwizerwa Silva rero perezida wa PES mbere kuri Kigali mu Rwanda ikiganiro njya mbabwira ngo nakagaruka ariko nikazatugarukane ari kabi ahubwo kigaruke kimeze neza Imana ikomeze ibane namwe kandi mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byacu mukora subscribe like ndetse na share ciao.